Oh. rwanda nk'ibisanzwe muri sake harashweho ibisasu bikomeye cyane ambere y'uko abagaba bakuru b'ingabo za sadek Burundi bayinjiramo ni mu nkuri rambuye ivuga ko mu muji wa sake muri republika han demokarasi ya kongo warashweho ibisasu mbere yuko abagaba bakuru b'ibihugu by'umuryango wa Afrika ya Majepfo sadik byoherije ingabo mu nara ya kivu y'amajyaruguru Burundi bawinjiramo mu gihe tujye gukomeza inkuru trako subscribe reba ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikoyi buri munsi ya videwo reka ndebe bigufashe hakurya ubasha kubona amakuru yacu buri umwe mu ba mbere mu nkuru yambuye na ikomeza igira iti umugaba mukuru w'ingabo za tanzania wa afurika n'uwa afurika y'epfo wa rdc w’u Burundi wa malawi bageze igoma ku mugoroba wa tariki ya makumyabiri n'icyenda gashyira na bibiri na makumyabiri na kane nka munsi baraye bakoze inama ku migendekere y'urugamba ingabo z'ibihugu byabo zihanganye n'umutwe witwaje intwaro wa emu makumyabiri na gatatu ubwo kuri uyu wa mbere wa bibiri na makumyabiri na gatatu biteguraga gusura umujyi wa saake ugoswe n'abarwanyi ba emu makumyabiri na gatatu hakoreshwemo ibisasu nk'uko byatangajwe n'abavugizi bo mu gisirikare cya RDC kizwi nka efahide se umuvugizi wa efahide se generali major rusivanikingi yatangaje ko mu masaha y'igitondo abarwanya ibaye mu makumyabiri na gatatu aribo barashe igiteranyo cyibisasu bitanu muri saa mu rwego rwo gukumira urugendo rw'abo bagaba bakuru b'ibihugu umuvugizi wa efuperi ndetse ku rwego rw'intara y'ikivuye amajyaruguru yotona koroneli je kayiko gahilani kuri uyu wa kabiri werwe na makumyabiri na kane yatangaje ko ibisasa icumi byo byarashwe isake kandi ko bitabujije abagabo b'abakuru kugera muri uyu mujyi leta unakoronindikije yagize ati ibisasa icumi byarashwe n'abaterabwoba isake kuri uyu wa mbere werwe ntabwo byabujije ntabwo byabujije abagabo abakuru bo muri afurika ya afurika y'epfo na Afurika tanzania malawi n'uburundi gusura aka gace ubuzima bw'isake busa n'ubwahagaze kuko abaturage babarirwaga mu bihumbi bawuvuyemo nyuma y'aho abarwanyi ba makumyabiri na gatatu bafunze umuhanda wihuza n'ibindi bice birimo shasha na minova umuhanda wa niwo wonyine ufunguye kuri ubu ngubu kuba a uyu mujyi utarafatwa abyagizwemo n'uruhare n'ingabo za sadekini z'umuryango w'abibumbye zoherejwemo ku bwinshi kugira ngo ukumire abarwanya ibihembo makumyabiri na gatatu bagerageje kuba babasha kuwinjiramo kaho rero vuwe sitivi rwanda nk'ibisanzwe mu gihe kandi muri rdc umusirikare wa afurika y'epfo yarashe mugenzi we nawe ahita yirasa bose bitaba imana igisirikare cya afurika y'epfo sanidefu cyatangaje ko abandi basirikare bacyo babiri bapfiriye muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo rdc aho umwe yarashye mugenzi we nawe agahita yirasa ni nk'urambuye tugiye kubagezaho gikanguzaho subscribe sabusikorayibure y'ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikorayibure kandi aho bigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu urumwe mu ba mbere iki gisirikare cyasobanuye ko tariki ya makumyabiri n'icyenda gashyira na bibiri makumyabiri na kane umusirikare wacyo ari mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri rdc mone sikolo mugenzi we ahita amwica nyuma nawe ahita yirasa ahita nawe yitaba imana sandef yagize iti byabaye ubwo umwe yarasaga umwe muri bo yica undi akoresheje intwaro y'akazi hanyuma nawe ahita yirasa arapfa ibi kandi byabaye mu gihe ingabo za afurika y'epfo ziri mu butumwa bwa SADC iki gisirikare cyatangaje ko cyashyizeho itsinda rishinzwe gukora iperereza kuri iki kibazo rizakorana n'ubuyobozi bwa UNESCO kugira ngo amenyekane impamvu yatumye uyu musirikare arasa bagenzi be nawe agahita yirasa yi abandi basirikare babiri bafurika yepfo baherutse gupfira muri RDC rdci tarikiya cuminakangana makumyabi nakane ubw'igisasu cyagwa mu birindiro byabo bo bari mu butumwa bw'umuryango w'afurika y'amajyepfo sa deke nk'aho rero vuye stv rwanda nk'ibisanzwe mu gihe inkuru nziza ya RDF yahaye ubutumwa barota gutera u rwanda ni inkuru irambuwe tugiye kubagezaho reka nsugiye kuyikurikira utakozesusrbambo ry'umukui munsi yaiditehosusrburkandiho bigufashekbasha kubona amakuru yacurimu bambere mu gihe umuvugizi wungirije w'igisirikare cy'u rwandaletoa koronei Simon kabera yasabye abaturarwanda kudakurwa imitima nabamaze igihe bagihigira gutera u n'ibyo yatangaje kuri wa makumyabiri n'icyenda gashyira mu rurimi rw'ibihumbi na makumyabiri na kane ubwo yari mu kiganiro kuri rba leta unakoroneri kabiri yavuze ko abaturarwanda bakwiriye kuryama bagasinzira kuko umutekano hari kandi wuzuye yavuze ko umutekano udateze guhungabana na gato kandi ko ugendana n'iterambere umutekano ugenana n'iterambere igihugu cyifuza kugeraho ati umuturage aryama sinzire yiyorose ushobora kurota rwose arote yavuze ko ari nayo mpamvu ibikorwa by'iterambere bikorwa n'ingabo z'u rwanda na polisi y'igihugu byahujwe n'urugendo rw'imyaka mirongo itatu ishize u rwanda rwibohoye. hariyeto na koroneli Simon kabera yavuze ko nubwo bikorwa bigamije guteza imbere abaturage atari bishya by'uyu mwaka babyitezeho umusaruro wisumbuyeho ati Twabonye ko guhuza imbaraga bidufasha kubona aho dushyira imbaraga kuvura abaturage kubaka ibiraro kubaka amashuri y'incuke kubakira abatishoboye ndetse n'ibindi bitandukanye leta na koloneri simon ikabera yatanze urugero ko aho yakoreye yabonaga umusirikare n'umupolisi akirukanka kuko yumvaga ari bumutere umugeri ati iyo umuturage atakubonamo igisubizo cy'ibibazo biri mu rugo aharwe biba ari ikibazo umutekano wa mbere ni uko ntawuri bugutere ariko umutekano wa kabiri nanone ukubona aho uri burare mwana wawe na none umwana wawe ari bubashe kuba yajya ku ishuri yakomeje agira ati biriya bikorwa yubakirwa yiyumvamo inshingano zo kubarinda akubwira ko afite inshingano zo kubirinda mu kiganiro muri iki kiganiro umuvugizi wa polisi y'u rwanda sp boniface rutikanga yavuze ko igihugu kitakubaka ibikorwa bifatika kitizeye kubirinda kitizeye kuba cyabasha kubirinda ati nta gihe abari hanze batavuze ariko ntibyabujije igihugu gutera imbere abaturage babaye igihe cyose babayeho igihe cyose iki gihe cyose babona ko igihugu kirenzwe abo babonye icyuho babikora ariko ntaho banyura babasha kubikora ariko ntaho babasha kunyura ibikorwa bihuriweho na polisi n'ingabo z'u rwanda bizatangizwa bizatangizwa ku wa mbere werugwe na makumyabi kane aho bizabera mu turere twabugesera agasabu ngoma musanze burera na gisagara two mu bihugu mu gihugu hose abategetsi ba Republika ya demokarasi ya kongo bahora bigamba gutera u rwanda barushinja gufasha umutwe mu makuyabia gatatu no gutera icyo gihugu u rwanda rwagiye ruhakana kenshi ko ibyo rushinjwa gufasha nyishyamba za m makumyabiri na gatatu ahubwo rugashinja kincasa kuba yarananiwe gukemura ibibazo iba ubwayo ifite rushinjira abayobozi ba rdc agushyigikira umutwe wa fdr witwara witwara igisirikare ukaba witwara igisirikare ukaba warasize ukoze jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kane ngaho rero ni inkuru twakishaga kinyamakuru umuseke doti komu Rwanda nk'ibisanzwe iby'amabuye y'agaciro bikozeho abayobozi b'u Rwanda harimo ubwo uh, hamenyekanag igihano gikomeye cyane cyahawe wahoze ari major mu gisirikare cy'u rwanda n'undi muyobozi nyuma yo guhamwa n'ibyaha bitandukanye ni inkuru tugiye kubagezaho gushimira udukurikira uri mu rwanda uri muri diaspora ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye aka kanya inkuru tubazaniye ivuga ko umugabo, umugabo wahoze afite ipete ryamajro mu cy'u Rwanda gisiikarecy'rwanda hari umunyamabanga Nshingabikorwa ibikorwa wa kinazi abakatiwe gufungwa imyaka irindwi nyuma y'uko bahamijwe n'urukiko rwisumbuye rwaho aba bombi abakurikiranyweho ibikorwa abinyuranyije n'amategeko mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro aho ikiromba bikekwa ko cyakoreshwaga na aratidi majoro katabarwa a cyaridutse cyaredutse gihita kigwira abantu batandatu ubwo bari bari gucukura icyemezo cy'urukiko cyagaragaje ko katabarwa paul ahamwa n'ibyaha bibiri ari byo icyo gushakisha amabuye y'agaciro nta ruhushya n'icyaha cyo kudakurikiza ibipimo ngenderwaho mu gushakisha amabuye y'agaciro cyangwa kariyeri bifite impamvu nkomeza cyaha yo kuba byarateje urwo urupfu. uwa mariya jacqueline wahoze ari umunyamabanga Nshingabikorwa bikorwa murenge wa kinazi mu karere ka huye nawe we hamwe n'ibyaha bibiri birimo icyo kuba icyitso mu cyaha cyo gushakisha amabuye y'agaciro nta ruhushya n'icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite amurumva ko rwose aha leta y'u rwanda yerekaniye rwose nta mikino